ayo aje gutabara mukobwa bamushizo cuma sindi duro musore kuri moto sinzi bagabo bamufashe muve mu nzira kuri sheriwe to duro musore sinzi niba ari buhagere mu gihe kuri kiruna lebe you miss once you miss out we araje musore nuko parike abayo bigabo byara mubaze reka tugende sha bayo to bayo nuko aza geze hano geze hano musore isanga abantu bashungeye dore ngara sanga sheriwe DC bamufatiye icuma musore arakara mugore wazaza ku mugore wazaza Jakarungu subira inyuma subira inyuma zagushaka bawe to to kwiruka ni kwa sha mwanje cyaramwe bariruka bacaho bacaho nabakurikira ra ba ku ri ki kira to to mama mama makaka gasia shira ku ruhande cyaho nerekere to ki pati badiri kuru Juma, jawe, jawe da tawe, to, mubira uri, musore na michina pite, sura na ya ngiriza, chich, chigoji, chira seki, itaba telefone, ponu da ponu, itaba telefone sha, ponu da be, kya be sale, uri kwishimira kuri ngwari.